ambere umuntu mbere umuntu arambira ati ngiyewe hari ukuntu ushaka ko dukora ibintu urasenga ariko nubwo usenga usenga nubujishi uzareba abagabo 10 bafite amafaranga basobanutse ubundi tubajyane ku musozi inkwere ku buryo ku itariki 13 z'ukwezi kwa mbere hari telefoni zaguhamagara iturutse irubavu yego kandi hari ngo muri 2021 yego na nubu ndacyategereje n'izampamagara n'ibitazampamagara narategereje ndaheba ibyo ni ibintu nagiye murira nabyo mu buhanuzi ndongera nanone tujya hantu mu cyumba turasenga tumaze gusenga so umuhanu uzajya mu mwuka aravuga ngo niko mwangigira mwe niko mwizingigira igihe nezibwiri ngiye kubasuza nshuti bavandimwe impambanya yo TV amahoro y'Imana bane namwe nitwa Felicien nishimiye kuba wafashe uyu mwanya ukadukurikirana kandi tubahaye ikaze ushobora kuba mu zukuri utameze neza uri mu bihe bitoroshe humura ntago imisi yose ihora imeze kimwe kandi Yesu arakuzi kandi arakuzirikana byinshi yakunyujemo yagutambukijemo ntago ari cyo gihe kigeze ngo akurekore aracyari kumwe nawe mwizere kandi umuhanga maso niwe wenyine hanyuma rero nkuko mubibona imbere yacu turi kumwe n'umutumirwa ahangaha batamenyereye mu by'ukuri amaze kuba umusango ahangaha ariko nanone ntago byatuma atibwira abadukurikiye tuguhaye ikaze yes murakoze cyane nitwa Sindayika Emmanuel ndo umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana yego naturutse mu karere ka Rutsiro ku itorero ry'Inganzo ndo umukristo kuri iryo torero ndo umudiakoni ndetse ndi n'umuririmbyi n'ibindi ngenda ndabikora murakoze cyane ndo umukristo ndo umuririmbyi mvugabutumwa turakuzi hanyuma mbere yuko dutangira reka dusenge Imana kugira ngo umuntu uri kumva ikiganiro cyangwa se amagambo tujye kuvuga ate kuba ari ku bwacu ahubwo umuntu uzumva kino kiganiro kizagire aho kimuvana ndetse naho kimugeza intego tujye kuganira aho iki kiganiro by'ukuri kitwa akataravuzwe tugenda tugaruka ku tuntu n'utundi tujye dutandukanye kadusenga Imana Mana mwizina rya rifite utwa n'ubushobozi nushimwe kuko uri umwami mwiza tunejejwe n'urukundo rwawe tunejejwe n'umugambi mwiza ufiteho izina ryawe ni rihabwa icubahiro rero turasunze kugira ngo uyu mwanya ubwiza bwe bubane natwe imbaraga zawe zibane natwe kandi dusengeye umuntu uzumva kino kigano kugira ngo kizamufashe muri byose ufite ibyifuzo bitandukanye umuntu wese uri mu magorwa turasunze kugira ngo amwe Imana yacu kumva kino kiganiro umusange kandi abone neza ya Kristo urusha kugenda wiyereka abantu bawe urakoze mu izina rya Yesu Kristo tubabye twese twishimira kubyumvishije amen hanyuma rero Sindayiga yes umeze ute nukuri meze neza urashima Imana ndashima Imana cyane ni ibiki mu byukuri nta abantu bajya baguhamagara aho gereye ku mpambanya yo TV bakubwira ati vraiment kweri cyangwa se akagira baguca intege cyane cyane reka tubwire abadukurikiye mu byukuri yuko kujya imbere ya kamere ni ibintu byiza cyane ariko haba hari izindi mbaraga nanone zibirwanya cyane ko iyo turimo tuvuga mu byukuri hari ubwami bw'umwijima babutabishaka ariko nanone Yesu yaduhaye mwuka wera yaranisezerano yaduhaye ravuga ngo mwuka wera namanukira muzabagabo kumpamya Yerusalemu ni Yuda kugera ku mpera y'isi bivuze ngo rero umuntu wa Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ufite inshingano zo kumutangaza zo kumuvuga ibyo yagukoreye ye ni mu bwo buryo rero mu zukuri Imana iba yaduciriye inzira ikaduhereza kamera ku buryo bwose aya smartphone yose mu zukuri turabizi ko arabaye kurikiramo ibintu
ushobora kuyikurikirana ikakubaka ikahindura ubuzima bwawe wayikoresheje neza ariko nanone ushobora kuyikoresha nanone mu buryo mu by'ukuri bujyanye n'uburyo bwa gutekereza kureba ibiganiro runaka bigatuma nimba rubatse ukaba wanasenye byose birashoboka ariko nanone ushobora kuyikurikirana mu by'ukuri ukagira ikiganiro ureba utameze neza mu buryo bw'ukutabanye neza n'Imana neza Imana ikagusurira bitewe n'ikiganiro wakurikiranye ubwo rero wahi wahisemo neza kudukurikirana turinyinga Imana kugira ngo iguhereze umugisha n'impamvu tuba dusenze kugira ngo mu by'ukuri ibiganiro byacu umwuka wera imanukiremo byubake aho gusenya Yes. Chakoza ari byo bigomba gusenya birumvikana hanyuma rero kiganu na kataravuzwe yes. Eh atubwiye ati rero ndi umukristo ndi umuririmbyi ndi umuvuga butumwa yes. Eh nta bantu bajye baguhamagara bakubwira ngo mu byukuri ibintu bihe murakoze cyane bajye bakunda kumpamagara ariko cyane bampamagara bambaza kundirimbo mbese indirimbo navuze ko ngiye kuzasohora cyangwa naririmbye izo ndirimbo barazikeneye bajye bampamagara cyane ndetse bamwe bakambwira ati gomereza aho ngaho iyo niyo nzira tukuri inyuma murakoze yego hari indirimbo rero washobeye kuri kuba waririmba ariko tigano na kataravuzwe wenda akataravuzwe hari indirimbo waririmbye ariko ntiwavuga agire indirimbo imwe uririmba byibuze agace kamwe gatoya hanyuma ugire nicyo uyivugaho urakoze cyane so indirimbo ngiye kuririmba n'indirimbo ivuga ngo hari ikintu kimwe nabonye cyambabarije umutima indirimbo niyo ngiye kuririmbaho noneho mvuge icyatumye indirimbo nahimba hari ikintu kimwe nabonye cyambabarije umutima iyi si ducumbitse mu icyari ducunda wayishakiramo amahoro ntugira yuhabone ariko ntayisitanga amahoro ari kwa Yesu hari ikintu kimwe nabonye cyambabarije umutima iyi si ducumbitse mu icyari ducunda wayishakiramo amahoro ntugira yuhabone ariko ntayisitanga amahoro urariko Yesu mugenzuraga na mwijuru ujyutumbira Yesu yo nibwaza kugesa mwijuru usohora amahoro ujyumuhanga maso ujyumuhanga maso ajyarinda ajyari Mutumbiriye kumanwa na ninjo Oye sarinda ajyari Mutumbiriye kumanwa na nijoro Urakoze cyane Yes Iyo ndirimbo wayihimbye uri mu bihe bihe So urakoze cyane intego nkuko wavuze ikiganiro cy'uyu munsi yakataravuzwe Kino ndirimbo nayihimbye na ndi mu bihe bikomeye cyane nari ndidirije wa korari ariko mbaye dirije wa korari nkagira intambara mu itorero ngira intambara mu itorero so nkarwana ntari kuzira ko wenda hari amafaranga ndi gucura cyangwa ari ibindi bintu noneho nzagura n'ikigeragezo cyo kurwana n'abayobozi ba korari komite turi muri komite nari umudirije wa korari aba perezida bari ba vice perezida n'abandi n'abandi ariko nkagira ikibazo cyo guhangana cyane na komite bamwe muri komite arabo twagiranaga ikibazo ku buryo iyi ndirimbo kugira ngo nyihimbe narepeteshaga indirimbo nabanayirepetesheje kuwa kane kuwa gatandatu sinzongere kuyiririmbisha nkaba bamagaritse noneho ndatekereza ndibaza ndavuga ni se w'amana we bimeze bite ni hehe umuntu yabona amahoro ni hehe najya ngo mbone umutekano niba ndirimbishije indirimbo iyo ndirimbo ejo nzongere kuyisubirishamo mana dagenda bite mu mutima wanjye nicye ndi gusoma bibiliya ari nijoro numva icyo kintu kijemo cyo kwisi ko nta mahoro wabonera kwisi mpita mpimbi iyo ndirimbo ivuga ko nta mahoro twabonera kwisi
ducumbitsemo yicari ducunda kuko nabaga none narepetesheje ejo ngumva itangazo ngo sindayigara hagaritse nkaba ndi kurepetesha abandi nabo bakaba barasohotse bagiye kunyekaho ku bintu ntazi bajya kumva nkumva babitangarije hamwe imbere y'abaririmbye ati sindayigara tuba tumuhagaritse baririmbye bakavuga bati muhagaritse aziriki yakoze ikintu kibaye ubwo rero bituma ndirimbo iyo ndirimbo nigeze nyiririmbisha nyirepetesha mushumba yaje yaje mu kibazo cyanjye aravuga atari kusenka buriya uriya muntu wahimbira ndirimbo yarahagaze kuki yarameze gute arabaza ati ni ndwahimbye indirimbo n'ubundi kuko ari nge bari kwigaho ndavuga ati ni nge wahimbye ati ya ati ndumva noneho maze gusobanukirwa impamvu y'iyi ndirimbo iri kujyana n'ibibazo byawe wagize gute wahuye wagiye unyuramo Yesu wacu nadufashe cyane. Yino ndirimbo hari ikindi gice kivuga ngo intumwa zashatse amahoro mu isizira yabura. Kuvuga ngo intumwa zashatse amahoro nange nashatse amahoro muri korali. So sinavuze muri korali ariko navuze mu isi n'ubundi kuko korali narindimo narindi mwinzi. None ndabati intumwa zashatse amahoro mu isizira yabura. Akarengane no gucibwa ibihanga nibyo babonye guterwa amabuye abandi bashirwa mu muriro. Ariko igihe ni kimwe tuzababona amaso ku maso. Yego. Yes. Urakoze cyane hanyuma. Yego. Mwa bino bihe turimo aho ba insengero zagiye zifungwa. Yego. Abantu bagiye bivuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Yego. Wenda hari ibyo tutari bugarukeho. Yego. Ariko abantu mu byo bavuze mu zukuri ari bagiye bavuga ubu n'ibintu by'ubuyobe bibera mu byumba by'amasengesho bibera mu nsengero mu bapaseri ariko kuko uri umunyamasengesho katwivugire wendi bibera mu byumba by'amasengesho na utemera ikiganiro na kataravuzwe iyo turimo tugavuga mu byukuri kino kiganiro tuba dushaka kugira ngo mu byukuri wowe ucyumva hagire icyo uvanamo kandi namwe mujye mukora comment mutubwire byo mwumva mwifuza byo mutunenga byo twakosora tuba tubivuga nyine uko tubibona hanyuma rero mu byukuri uri umunyamasengesho ukunda gusenga Imana kandi ni byiza pe Imana ibi gukomereza hanyuma n'uducyo ubona twagiye tuba mu byuma by'amasengi na ukabona mu by'ukuri ntago ari ibintu bizima byari bikwiriye murakoze cyane ni byinshi ariko bimwe by'ingenzi bimwe by'ingenzi njye hari ibyo nifiteho n'ibihamya ku byo njye nagiye mbona mu byumba nabaga ndimo ndetse so kuvuga ngo nabyumviye ahandi cyangwa ngo nabibonye ahandi nabyumvanye abandi ahubwo njyewe nibyo niboneye ku giti cyanjye nigeze njya mu masengesho yego nshatse kuvuga ku bahanuzi nange ndi umuhanuzi yego ntibakumve nabi ntibanyumve nabi kuko bibiri iravuga ngo uvuga ko ivuze itavuza azabonishana yego iryo jambo rintera ubwoba cyane tugiye mu masengesho ndibuka umuntu yansanze ahantu turi gusenga aramanurira arambwira ngo ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 2021 uzaba wicaye mu iduka rimeze neza kandi risobanutse mu by'ukuri icyo gihe abimbwira no kubona isabune ya 50 byari bikoye kuri iki kubyakira naravuze nti so niba ari Imana ibivuze ubwo wende ifite ukuntu irakura amafaranga mu ijuru ikayazana cyangwa se nkazayatora njye mu myumvire yanjye kuko nabonaga nta hantu ndi buyakure naravuze nti buriyiza umuntu azata amafaranga nyatoragure cyangwa se umuntu ambwira ati ngwino ucuruzi imukoresheje ntabwo nabyiyumvisemo ngo mzakire ko njye mu kiganza cyanjye byavamo cyangwa ngo mbifateho umwanya so arongera ngira ikindi cya kabiri arambwira ngo ku itariki 16 z'ukwezi kwa mbere hari telefoni izaguhamagara iturutse i Rubavu yego kandi hari ngo muri 2021 yego nanubu ndacyategereje niba izampamagara niba itazampamagara narategereje ndaheba ibyo ni ibintu nagiye mpurira nabyo mu buhanuzi ndongera nanone tujya ahantu mu cyumba turasenga tumaze gusenga
so umuhanu umuhanu zo jamu muka aravuga aravuga ngo niko mwangigiramo niko mwizingegera igenezi bwiri abaraho twese turi baza ati se we yigize imana ashatse kugaragaza iki hariye ariko kuko twari turi maso mu by'umwuka twahise tumenya icyo satana ashatse gukora ashatse kurwanya amasengesho twari dufite nk'abanyamasengesho dufite ukuntu twabigenje uwo mwuka mubi tuhita tugira gute tubutesha ni ukuvuga ngo umuntu wese unyumva cyane ku banyempano buriya papa nora ntabwo satani yajya kurwanya umuntu uri mu kabari ubu ntacyo bamushakaho ariko ni ukuvuga ngo niba ufashe umwanya wo kuvuga ngo ugiye gusenga imana kwegerana n'imana ukibitekereza ku mutima satani yamaze gutegura igitero cyo kugira ngo akurwanye ya masengesho yere kugerwaho satani ahita ategura igitero cyo kuba yagutegera mu nzira utaragira mu masengesho cyangwa se mwaba mwana hageze mugiye gusenga imana agashakisha ikindi gitero yakoresha kugira ngo ya masengesho yanyu abe mwakavuyo imana ireke kuyakira rero icyo gihe twebwe icyo twakoze twamenye ko satana dusabye duhita ducecekesha uwo mwuka mubi waruje murabona kandi icyitonderwa ntugire ngo eregase n'umuhanuzi n'umuhanuzi n'undi mbere yahanuraga ibintu ukabona ibintu bavuze birabaye ukabona birasohoye ariko nyuma bitewe n'utuntu bari kugenda binjiramo tw'amayeri n'amanyanga satani akurira kuri utwo ngutwo baza kubivanga n'utuntu twinshi undi nawe afata urusinga ajya mu mwuka arahanura ageze hagati aratubaza ati harya nari ngezeye aratubaza ati nari ngezeye so twebwe ntituri ku uzamuntu yari guhanurara ati harya nari ngezeye yarahanuraga yarahanuraga aratubaza ati harya ni hehe nari ngeze kandi wenda ntituri kumusomera nta nubwo ni ijambo ry'imana turi gusoma yenda hari ngo atubwire ati aho nari ngeze nsoma ni hehe ubwo aho naho tumwumva nk'ikintu satani arwanya amasengesho cyane umunyamasengesho wese wegeranye n'imana bisabwa ko wegerana n'imana ibintu byose ubirambitse hasi niba ari n'uwo mwagize icyo mupfa ukabanza ukabikuraho kuko nugumiza gutekereza ku uwo mwagize icyo mupfa n'ubundi amasengesho ntabwo urayumva neza kuko uraba ufite umutima uhagaze kandi icyo satani arashaka kugukoresha cyose arakigukoresha abakozi b'imana abahanuzi bagomba kuba mu by'ukuri kuba amaso kuko bahanganye n'izindi mbaraga zitaboneshwa amaso ariko na Paul yabivuzeho bahanganye n'imyuka mibi ikora mu bantu batubaha imana yego ubwo rero nuko biba bimeze n'icyo twavugaga abakozi b'imana abahanuzi bagomba kuba amaso kandi muri mu bibaho byose ukagerageza kubona ko ibyo ufite nubwo uri umuhanuzi utabikora cyangwa utabiremye ngo ubyitware mu gushaka hari n'undi erega njyewe mu buhanuzi papa wanjye nawe uremo n'utuntu twinshi so hari ahantu dukunda gusengera aho ku musozi mwakunda gusengera umuntu mbere umuntu arambwira ati njyewe hari ukuntu ushaka ko dukora ibintu urasenga ariko nubwo usengana ubujiji uzareba abagabo icumi bafite amafaranga basobanutse ubundi tubajyane ku musozi nkwere ku buryo dukorera amafaranga so kandi ngo uwo ni umuhanuzi niba kwari kujya kubica niba kwari kujya kubagira gute sinzi icyo yagombaga gukora ariko nahise ntekereza ko buriya agiye gukoresha ibintu by'imitwe wenda hari yitwaje ubuhanuzi kugira ngo akuremwe abantu iki amafaranga ariko njye ndabyanga ni ukuri kubera ko mu bintu bibaho muri iyi si icyo umuntu yagira cyose kitari mu Imana ni ukuri pe nta kamaro kuko icyiza iyi si tuzayivamo kandi umuntu wese azajya kumurika ibyo yageze gute yakoze niyo mpamvu rero wowe unyumva uri hirya no hino ufite n'uwo mutima wo kugenda uca amafaranga wo kugenda ucuruza impano ntabwo ari uko bimeze
iki kimwe kizagira imana izagushira ko karubanda kandi ibihishwe byose bizagaragara murakoze cyane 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 ko bibiliya nayo bivugaho ngo ntacyakoreye mu mwijima na kimwe kitazatwikururwa yes cyo nukuri tuvuze abahanuzi tukavuga ibintu byinshi mu byukuri impano y'ubuhanuzi irahari tubaho tunarayubaha inakora n'umurimo ukomeye cyane mu byukuri wowe hari udukurikiye uri umuhanuzi turagusuhuje mu byukuri tukubashe impano y'Imana iri muri wowe yego ni byiza ko uyikoresha mu buryo Imana bishakamo utayikoresha mu nyungu za mu ndamu zawe cyane ko na Bibiliya ibivuga yusomye mu Befeso kane ngira ngo umurongo wa 11 ubona ko icyatumye Yesu atanga izo mpano by'ukuri ni ukugira ngo umubiri wa Kristo cyangwa se itoro rya Kristo rikure umubiri wa Kristo ukure kugera ku rugero rushitse rwa Kristo yes ntabwo azitanga ro kugira ngo abantu by'ukuri bazihindure nka boutique cyangwa se abazihindure gusengerana bice bace ibiguzi ntago ari byo by'ukuri nawe nimba ubikora warabikoze umujye umenya ngo arega nundi ababwira ibintu muzi nundi bamubizi ariko uje umenya ngo unyuranyijwe je ijambo ry'Imana ntago bimujijwe ko umuntu ashaka kugiraho umugisha mwasenganye wowe wasenge ukumva umutima wawe wibuze uri kubikubwira ushaka kumukoreraho umugisha ibyo nta kibazo amategeka bihana ariko wowe iyo ubigambiriye ugatangira kurobanu abantu runaka nguriya muntu nta kimuvaho nta kikera uwo watambikiriye bugomba gusenga Imana unakora biba byiza cyane hanyuma Imana igashira umugisha mu mirimo y'amaboko yawe usubundi sindayiga nawe umuhanuzi urasenga Imana mu buryo bumwe cyangwa se nubundi ubundi wo murimo wawe hirya guhirya gusenga ubundi murimo ukora ni mirimo ki so imirimo nkora ndu muhinzi urahinga ndahinga ni wo murimo nkora ndetse nkanorora yo mvuye guhinga mba ndu umuntu ugomba kushaka ubwatsi bw'amatungo ubundi nuko nako kazi njya nkora yego kandi Imana ikaguhera umugisha kandi biri kugenda neza ikimu umugisha cyane rwose nkatunga abana n'umudamu umuryango ukamererwa neza bikandinda guteka iyo mitwe n'ubundi ariko tujya tubona abakozi b'Imana abahanuzi kenshi bavuga ati ngiyeho rwose impano iri muri ngiyeho ntago inyemera kujya gufata isuka n'icyo bababwira ubwo ni ubuyobe nirwo nyine usanga bavemo n'abateka mitwe uko ndibaza papa ngora kuwa mbere wagiye kuwa kabiri wagiye kuwa gatatu wagiye ese harya uragera mu rugo biragenda bite ariko ni byiza dusenge ariko tunakora njyewe buriya iyo ari igihe cyihinga buriya tujya tugira igihe cyiki tukagira n'igihe cyihinga igihe cyihinga ntabwo wagomba kugera mu rugo byibuze saa sita ngo saa moya saa mbiri saa tatu saa ndagenda nkazinduka saa kumi n'imwe nkajya guhinga saa sita ngataha ngashaka ubwatsi bw'amatungo ubundi amasengesho dukunda gusenga dutangira saa kumi n'imwe abantu bose barangije akazi uku niko gusenga kwiza yego ubwo rero kwa kuvuga ngo kwirirwa ugenda ntabwo byumvikana buriya papa wanjye ntabwo hari abahanuzi benshi ariko nawe ujye ubabona njya mbabona benshi njya mbabona ndetse nkumva na bamwe bagenda bavuga ibibazo ku bahanuzi nkagenda mbumvira nkatambuka numva ikiganiro ku bahanuzi ku buryo usanga nk'umuhanuzi akagenda atinda ashaka kumpa umufuka w'akawunga ndashaka kumpa umuceri kandi kweri ntazakwishura ugazasanga ntabwo ari kuyakorera ahubwo ari kugendagenda muri iyo mitwe yabona wa muntu yiyindikishijeho agomeje kumuhemukira akaza ati none nguza bitanu bigende gutya na gutya nawe akagenda agateka imitwe ngo kuko ntabwo yakoze ariko kandi Pawulo we yaravuze ngo yarabwiye abari abantu bikore naravuga ati njye natunzwe n'amaboko yawe niboheye amahema nta byanyu nigeze mbambura we yarigishaga ariko akajya no kugira ikintu atagira wabere kigusha mureke dusenge Imana ariko tunakora so birashoboka papa nora hari igihe buriya njyewe nigeze ngeramo Imana irambwira ngo ndashaka kunkorera umurimo wanjye buriya ubu tuvugana mfite ubuhamya nari mfite inka eshatu zose zirapfa urambaza ngo zapfuye zite twari dufite amasengesho dusenga ku wa kane
none ayo masengesho ngenza kubona akazi maze kubona akazi nkora mu bucukuzi bw'amabuye noneho njyewe nkagenda kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu nza kugira umuvandimwe umuntu w'ishuti yanjye akambwira ati wo kuvura umunyamasengesho ndanakuzi wowe uzajyuza mu kazi saa tatu itutaha ujye ku rusengero winjire mu masengesho Imana itazakugwa nabi tuvuga ati nta kibazo noneho ndagenda n'ubundi nkajya njya gukora nkajya no mu masengesho ariko igihe kimwe umuntu araza aravuga ati ko nabonye narose wahuye n'ikibazo umuntu akambwira ati nta kindi uzizuziza umurimo w'Imana utari kujya mu masengesho bimeze bite ndamubwira ati reka da amasengesho kwa kane ndayitabira kuwa mbere mboneka muri groupe ubwo se amasengesho ntitabira umurimo w'Imana ntitabira n'uwuhe so hari umugabo bita Denis yaturutse I Kigali nawe arongera araza aravuga ati muri iyi korale harimo umuntu ugiye kuzapfa azize umurimo w'Imana ko Imana imushaka ikagira gute ikamubura kandi uwo muntu muzamukura ahantu mu mwobo avuze mu mwobo mpita ngembereza umutima kuko ninjye wakoraga aho ngaho ni twinjiraga mu mwobo n'ubundi ku buryo wava nk'ano ukagera iri epfo muri gare uri kugendamo hasi yes maze kumva icyo kintu noneho nanjye ndyamye mbona inzozi njya gusengera ahantu umuhanuzi ajya mu mwuka arambwira ngo kuko waretse umurimo wanjye ukanyuranya n'ibyo nagutegetse nanjye nduwiteka nje kukwereka ko ndi Imana tavuga nti noneho rero karabaye arambwira ati kandi ishuri ryihuse ry'amezi atatu ishuri ry'amezi atatu kuri njye ryabaye imyaka itatu muri iyo myaka itatu narakubiswe ndagenda ndako kuko nari maze kugera ku rugero rwo kumva ko nagurisha nk'ebyiri indi gasigara ngashakisha n'utundi dufaranga nanjye none nkajya gucuruza nkareba nka restaurant nashinga ku gasantri mbega nimaze kumva mfasha ubuzima maze kubaka ubuzima Imana ubwa mbere ndwazi nka irwaye bamaga 240 yari inyana nanga kwigurisha ndavuga ati nzazigurishiriza rimwe ari ebyiri nsigaze nyine iyo nka irwara ikibagarira ndavuza nkoreshaho bwabaga hose nkayanga gukira bayiririye 440 wowe unyumva wikina n'Imana Imana niba igushaka kuyikorera nubwo nyine ni ukuyikorera nta kundi kuko uhanga bibiliya ngo iraguha ntabwo mugura kuko Imana amuguze yaguhenda iyo nka 440 nabwo singe wayibagishije nawe nari nayiragije baragenda amafaranga barishuza bamaze kwishuza amafaranga nibuka nayifasheho nayo sinayafashe mu ntoki ni 270 gusa nabwo naragiye ku muntu wayishuzaga mu bwatsi bw'270 mu 440 biba birangiriye aho ngaho ayandi ayaragwa ubwa kabiri nanone njya mu Kimina mba sekretari w'Kimina Imana irambwira ati byo ntabwo ndi kubigushakamo buriya Imana ibishaka kuno kutuyobora uko Imana wumva Aburahamu yarazi kumenya ko Imana ivuze njye kuko ari ibintu byinshi nawe nabyo ikintu ntiboneraga njye ubwanjye ntabwo nakundaga guhita nkemera njye mu Kimina Imana irambwira ati ariko ibi by'ibimina ntabwo mbyemera ubwa mbere ndakigabanisha ubwa kabiri nabwo ndakigabanisha ubwa gatatu sumba z'ukuntu byagenze bateranije amafaranga 220 birabura bibuze nta mafaranga nari mfite ati rero nta kundi twebwe amafaranga yacu nk'ikimina tugomba kuyabona yanki biratambutse biragiye ya kabiri uzize kutumvira Imana nsize kutumvira Imana ni igiki wabwira ku bantu Imana ishaka kugira ngo bayikorere icyo yes icyo nabwira abantu Imana ishaka ko bayikorera wikina n'Imana niba Imana iri kukubwira ngo iki cyo gukorwa ni iki ngiki menya ko ari Imana ishobora byose ari Imana ishyiraho kandi igakuraho wihangana n'Imana kuri icyo ushaka ko icyo ishaka gukora bari cyukora icyo ishaka kuvuga bari cyuvuga kuko nunyuranye n'ubuntu bwayo
urabona ishano kuko njewe nahuye nayo kandi ibimvuga hari abo tuturanye hari abanzi dukorana umurimo hari abanzi ari nabo twabanye ibintu byinshi byagiye bimbaho ubwo iyo nkana yibigeze gute ibiratambutse indi ya kabe ya gatatu nayo igenda mu bintu utamenya nayo sinamenya hinyuze nza kugira ikibazo buri ya papa nora abantu ni babi abantu baratangira bati ntakundi nta nubwo bamenye ko ari mama ibikoze ndetse nabo muri kumwe bari no gusenga nabo twasengana imana ikabimbwira bumva ahubwo nubo bafashe umwanya wo kuvuga ati uyu muntu ni ndaya yashyize mu bakobwa yarasambaniye ibintu birakomera mudamu wange ndamushima cyane yo turamusohoje ndamushimiye imana imumugisha yabyitwayemo neza yarabyihanganiye abyakira neza rimwe umuntu w'umugabo araza aravuga ati sinakubwiye ko umugabo wawe asambana ukanga kubyumva umugabo yigeze amusanga yagiye kumukorera nk'uko umuntu yajya gukorera umuntu n'umubyizi w'ubuntu yaragiye kumuha aramubwira ati ndakwinginze itahire ngeze ahantu mu mugezi nsanga umugabo wawe ari gukina n'umukobwa kwagwishye ibi nkubwira n'ukuri turi kuri kamera yego yego dukurikiwe n'abantu benshi n'ukuri ni ibintu byabaye aravuga ati nsanze umugabo wawe ari mwakina n'umukobwa mu mugezi rwose wowe itahira uburetse waruje kunkora ariko byari binejeje ariko itahira kuko ibyo umugabo wawe mbonye ari gukora nabo barambonye baramwara ngaho ihuture kuramusanga mu rugo kandi nge nagiye mu materaniro ahantu bitiga komeye ariko wa kabiri nagiye mu materaniro umudamu atise ko nasize umugabo agiye mu materaniro ko nasize agiye guterana yagarutse ate bimeze none se yambaye iki aramubwira ati yari yambaye umupira umeze gutya na gutya kandi nge nagiye nambaye iki ishati umudamu atera we asoromika n'ubundi avuga ati n'ubundi se niba bari gukina ndagenda mbako nibi byo bari barimo babinabirangije ndakora iki ahubwo reka nkomeza akazi umudamu wanjye ntabwo avuga menshi ntabwo avuga menshi pe ni umuntu uciye bugufi yawitonze uri aho ngaho ntashe rero ararura turarya tumaze kurya arambwira ati amateraniro yagenze neza ndamubwira ati byashyushye ibintu byemeze neza ati ninde wigishije ati ninge wigishije ariko kandi n'ubundi nari nasaraye kuko nari navuze cyane nafashe umwanya muremure nasaraye arambwira ati se ko wasaraye byagenze bite ndavuga ati ninge wari ufite umwanya ninge wigishije ati ati kuko se wajye mu materaniro wite no mu materaniro nagiye yego arambwira ati ndashaka kumpamagarira uyu muntu se niba ufite amayinite aricyo ushaka kumubaza ni umudamu w'ishuti ye nanone wari umunyamasengesho kuko iryo torero aramuhamagara aramubaza ati k'umugabo wanjye byabaye ikibazo atari gushobora kuvuga byagenze bite ati umugabo wawe rwose twagiranye ibihe byiza duhuguriye urubyiruko mbega yatwigishije bihagije ni ukuri ni nayo mpamvu ariko imana igere ukuntu bigenza imukize pe ati sawa n'icyo nashakaga kumenya arambwira ati rero nari nshatse kumenya amakuru yawe umuntu yaje arambwira ati wari uri gukina n'umukobwa saa tatu zihuriyemo muri muhondo uri gukina n'umukobwa niriwe umutima undya rwose sheri iyo biza kuba ari ukuri nari napanze gahunda ko ndahita nigendera noneho ubundi inka zaragiye ibintu biragenda nari ngiye kumenya ko bwa buraya ko kubukora bushyize ku mugaragaro demokrati pe ibyo ntabwo mbikora nta nuko nzanabikora no mu buzima bwanjye sinzi ikintu mbikora ubwo rero imana nyibona ubwo kuntu inka ziragenda ndetse n'umubiri nato nato uragenda ndashaka kugira inama imana nta mwigira uziko ishobora no gutwara umwana wanze kuyikorera byambayeho wanze kuyumvira abanyumva babyumve mbega nabo duturanye nabo tubana nabo dukorana umurimo ni umwana w'umukobwa wa kabiri imana yantumye ahantu nanze kujyayo imana irambwira ati rero kuko ugiye gukina nanjye uzankorera udafite umwana kandi umwana ndamukunda w'umukobwa uzankorera utamufite ati si imana yo ire kujya ngo nkore gute noneho nkagenda ibyinyeritse nkabivuga ku itorero ariko nkagarukira ku itorero gusa simbijyana ahandi imana ikambwira ati sinagutumye ku itorero gusa nkushaka ko na ubijyana noneho umwana aza kurwara ibintu bita ibiheri by'amahumane umwana aragenda aracikagurika aramyuka noneho ubwo baburanyije senga amasengesho y'iminsi ibiri ndavuga tumva wite niba aho ushaka hose hagure ndagenda
nushaka urebe ahagendwa n'imodoka nzagenda n'amaguru ariko mba bari runyiriza umwana ngiye gukora umurimo wawe ntangira gukora umurimo w'Imana wa mwana bya bihere biratangira bigira gute birahunguka bishatse kuvuga ngo ngiye ikimana imbwiye gukora mu mugeyi wanje nicyo nkora n'ukuvuga ngo umpamagaye ngo ngwino dusenge ndavuga nti se nta kazi mfite nse mfite guhinga nkakubwira nti buno mfite akazi ariko ndagira ngo si imisi myinshi nkagwa nk'imisi ibiri nkaza muri amasengesho kuko nibeshye gato imana yagira gute ya kuba umuntu aguhamagaye kumva ni mutima wawe cyangwa muri bwa buryo bwa bubanye n'imana kumva mutima warabyemeye nta mpamvu nimwe rwose sinaguhakanira icyakora iyo nsenze imana ikabyanga ubwo ndakubwira ati ndi bise ntabwo bikunze nuko nyine nuko ngaye nguko rero ngo wafashe umwanya wawe ukadukurikirana tuba tugamije kugira mu by'ukuri ugira icyo wumvamo ikiganiro rero ni akataravuzwe twavuze ibintu byinshi mu by'ukuri hanyuma mu by'ukuri wa muntu mubonye umwe wabwiye madamu wawe ngo agufashe nyina n'umukobwa ntabwo agize amatsiko kumumenya aso ndamuzi ndamuzi ariko agiye namuhamagara akambwira neza kuntu yabonye aso tubana no so nubundi erega biba bibi bibazo we yicara agira ibibazo ari nibindi byabayeho narindi ndi Musanze aragenda jahantu nubundi ansebya hantu ngo ndi ibintu bimeze bite nuko nyine navuga byinshi abapagani babyumva we nuko ateye narabimubabariye naramubohoye we niyo kamere ye niyo gaturireye uwo yigeze tujya no mu nama nasenze dusenga amasengesho bamagarika amezi atandatu ari wabiteye amezi atandatu ngo kuko nasenze imana mbega ntanga n'ibihumbi icyenda cyo kugira ngo nkurwe mu gihano bari bamaye ibihumbi icyenda ndabitanga birya abantu batandatu cyenda by'iki ndi nisi bigira amande nyine ngo nukubasaba imbabazi baramagaritse muri uko kumagarika nkajya mu materaniro mu masengesho nkajyamo hari ikibwiriza nigeze numva cya Manuel bahagaritse umuntu ngo yateresa umuntu ngo amureka kuri president Manuel atinyuka ndambageze narakumbiye noneho nanjye baramagarika bamagaritse tukajya muri korali mu masengesho rimwe baririmba indirimbo ivuga ngo urwani nta mbara nziza kristo ni mbaraga zawe none iyo ndirimbo ndayatona ariko nyatona nicaye barangije amasengesho ati tuhunge tujye mu nama ati sindayiga yakuki yatonye indirimbo yaririmbye yaririmbye ate mwarimu ubibonute mwarimu ati none se tumuhagarike kanga mushaka ko tumuhagarike ubuzima icya mbere cy'umuzi ko ahagaritse yaririmbye yicaye namwe mwari muhagaze muragira ngo bigende bite ati turashaka ko rwose yatazongera kurire none se kiritse nimba mu materaniro atareza haza ati mu materaniro yahaza atari ko rwo yaririmba akaririmba gakeye icyakora papa wanjye hari abantu batari abakirisitu buriya abadiyakoni ndabatinya cyane na n'ubu bugingo nigengera mu rusengero nabo n'intebe ziteye zicara abadiyakoni nkumva ibikwa birankutse kuko ibintu twagiye duhuriramo nabyo mu badiyakoni bijya bintera ubwoba cyane hari abantu babi wowe unyumva wa mudiyakoni we n'umudiyakoni kazi aho uri menya ko urubanza uca nawe imana izarugucira bibiri iravuga ngo uko wagenje niko uzagenzwa ibyo wakoze bigusubiye kuki umutwe so niba ubona umuntu ikintu ugiye kuvuga kitari ukuri menya ko imbere y'Imana uzakibazwa vuga icyo ukuri uko kiri ntuzakibazwa ariko niwavuga icyo ukuri ikintu uko kitari uzakibazwa ubwo rero ubwo buzima ngenda munyuramo mwarimu ati si twamuhagarika ayo mafaranga 1900 natanze ngo ni ukubasengerera kugira ngo basubire mu ikayi y'amezi bayakureho bavuge bati sindayiga turamubohoye uwariye kuri ayo mafaranga wese yayakubye inshuro zirenze hari n'abafunze abandi bagiye abatarayatanze kwa muganga bayatanze mu bindi nuko nayafatiye igihe ndayasengera imana irambwira ati wegenda ubahe ibyo barya ubundi nawe uzareba icyo nzakora imana yarabikoze ni ukuri nta bugingo n'ubungubu umuntu uwo ari we wese ndakwinginga cyane kugira nujya kurenganya umuntu ubanze utekereze
kuko ejo nawe uko umugenje nawe niko ejo bizakugendekera. Hanyuma tugana ku musozo rero kiganiro ni akataravuzwe cyo dukunda kugikora tufite abatumirwa benshi tujyana tuvuga utuntu dutandukanye ariko tunatangamo ni inama mu byukuri. Hanyuma wowe rero mu byukuri ugira amagambo menshi babivuze sibyo sibyiza. Ya wishira mu rugero cyangwa se wumve abayiri nkawe wabigenza ute? Ese ibyo giye kuvuga mu byukuri babikuvuze byagushimisha. Rero mwakoze kudukurikirana, mwakoze kubwa umwanya wanyu, Imana ikomeze ibahereza umugisha. Hanyuma rero ntiwibagirwe gukora subscribe, ukora share, tera comment, biradushimisha cyane mu byukuri bitwereka ko turi kumwe. Hanyuma rero ushobora kuba wagize icyifuzo cyangwa wumva hari cyo ushaka ko tuzavugaho ukataravuzwe, nta kibazo urabyemerera rwose kuba watwandikira.